injira. Yo, ni we Pacifique? N'igihe. Urabo? Turaho neza. Amakuru? Ni meza. Kuri mwese myishira? Ni meza rwose. Nari buherutse nimwicare. Birakoze. Bakurikiza sheri. Ni meza? Abandi se bari hehe? Yewe ntabahari. Ariko iyo bagiye ntibari bitinde da. Makuru ki se y'i Kigali? Amakuru y'i Kigali ni meza. Bite se by'urugendo rwawe? Ahubwo uzi ko aricyo cyari kinzanye nje kukubwira ko mbonye ibarwa none ahangahe imbwira ko ngomba kugenda vuba. Ntibishoboka. Uzagenda vuba? Vuba rwose, vuba ahangaha. Warambwiye ko ugifite iminsi ra? Niko byagomba kumera none ngo basanze ngomba kugenda mbere ngo amasomo atangira kare none nzagenda ejo bundi. Ejo bundi? Ejo bundi ku cyumweru. Yo, ni vuba koko. Yereka mbaza ngira icyo nkuza Imana uribone ko mbwira iby'urugendo rwawe. Nguhekise. Urambaza. Ubona icyo wama cyose nacyanga koko? Nsese uretse ko ntawe uguha uhaye n'uburozi wawe burya. Ntawe uri cyane ashaka kwipfira ariho nyiki. Kabye ntibikabeho. Hari ikigage n'urwagwa nguhekise muri ibyo. Nyera kagwa niko nkumbuye. Reka nkuzanire. Nawe ikigage cyacu warutse kunyohereza. Urakibanye n'abantu 70 dusangire. Aha, muragutumira ntuze. Rwo n'urwitwaza. Shyikira. Urakoze. Uraryoshye. Araryoshye cyane. Reka noneho nicara mubwire iby'urugendo rwawe. Harya ngo uzajya mu Bubiligi. Brussels nyirizina. Harya ngo uzajya kwiga iby'ubutegetsi na politiki. Nako ari byo nigiye akaba ibyo nkora musugira ngo ngirene. Kurabizi. Ntabwo ngiye kunda iby'ubutegetsi na politiki. Byangira iki ariko? Bana mu muntu mutoroshye kandi wo kwitonderwa. Umuntu mutoroshye kandi utakwitonderwa sawa ukora hehe? Simfe nibyo. Bona wowe ubutegetsi na politiki akenshi uhinduka bene. Ega burya wakoze nabi kimwe n'indi yose. Nta murimo udahinduka nyirawo buri gihe cyose atawitonde ngo ukore neza. Ko wanyu ugira akarusho. Utese. Aho zishyara inzangano no kubeshyirana bibamo. Ndacyakubwira ko nabyo bitaba. Abantu bari nibyo ntibibura. Yena no ufite impungenge urakoze. Ariko zishire Imana izamfasha gukore neza. Ndabikwifuriza. Ariko rero. Ariko siki. Aha. Eko Pacifique. Kwari bifitiye umwanya mwiza hariya muri ministeri rwose nk'ubwo kurutuye n'iki ngo ugiye kwiga. Uramenye se nawe utazabinjira zitazi kwiga icyo bimaze. Urumva nungutse ubwenge ntacyo nta mumaro waba urimo. Urimo ariko si yo myaka yose harya ngo nine? Oya, ni 3. Gusa uzaza bakugira iki? Ese kuzaba ministeri? Zamaze bazikwiye. Yibuze ukazaba muka ministeri sugira. Yashungaye. Ariko se ubwo rambaza ibyo myaka 3 iri imbere ukagira ngo bimenye niwe nazaba ntakiriho cyangwa se niyo nabaho ahubwo naza ngasanga ibintu byarahindutse ku mugani wa iby'ubutegetsi na politiki uko ntawe menye iyo byerekeza bene ibyo ni byabaramye. Nanjye nabazaga nkana. Reka nkwibariza rige niko sugira nawe di niko ko nayo ubu wundi dukorana. Uranyumva ariko? Ndakumva. Kuyambwiye ko ngo biyemara inshuti yawe cyane. Byaba rugo konteranyaho cyangwa se niyo birenze uko mbizi. Gusa yakubwiye ko ari inshuti yanjye ku ruhe rwiwe. Niba ari urw'imigozi, niba ari urw'ibiti cyangwa ibyuma se ntamenye. Yesetse mbwira neza ko yabikubwiye. Yambwiye abikabiriza cyane. Ese ku buryo wagira ngo byararangiye wawe umugore we. Kase gufuka Pacifique. Ngo vese byaba ari bibi. Kiza se kirimo n'iki? Wase ntagufuye naba ngukunda. Burya gudafuye nuko kuba mugira kose nta nyiki byagutera. Ariko rero uretse ko ntazi icyo mfana nayo ubu cyangwa se icyo nawe mwaba mupfa. Naho ubundi ubucuti bwanjye nabihemo ntibushingiye ku bintu yobewe. Wese ko yaje kundambagiza agasanga wamutaze nkamuhakanira. Ndabizi. Aho sinakubwiye se ko yakomeje kunkurikirana ngo kuntware nkamwangira. Ibyo warabimbwiye. Nubwo agera hasi cyangwa ngo agire icyambwira cyangwa mbaza nkaguhisha. Ntacyo. Nuko rero none se impungenge ufitiye bihemo kuri genezi. Ubona se namukugurana. None se ubwo ngiyo gihera nazagusigarana akagerwa kwivugana kabiro.
rucanga mu mpara. Sugi ubona urukundo nagukunze rwatuma nkuburana abandi ngo nuko tutari kumwe, nubwo bigaragara ko ugiye kure ariko kure y'amaso ntabwo ari kure y'umutima da. Humura usigaye mu mutima wanjye, sinzi ko hari uwaza gukuramo mu bari kwisi rwose. Agatima mu nda se? Ubwo se koko biheme yaraguteye ubwoba bituma umutima wawe uhagarara? Wahagarara abasore b'ingoma ntibabatererwa iyo bagize umukobwa bitumye, cyane cyane bashaka kumuhindura umutima. Humura rero banjye ntawe uzawugukuramo ngo nkuveho kabone niyo basore baza ari ijana bitumye kuwuhindura, keretse hari umunsi uzaba utakiriho aho wangondagonda yanjyana da, ariko nabwo agahinda kawe ntikatuma mukunda nkawe. Nizere ko sinzagaruka ukiri uwanjye. Hega hawe ni ishyano. Ese niba ushidikanya wanjyanye i Burayi? Yaba nari mfite ubwo bushobozi kugira ngo kugira ngo atazakuntwaragaye. None se uzakunja ntware mu ivarisi. Siko yarabaye amayeri akomeye cyane. Ana mayeri ya hano ubona agenda afite amahoro uzasanga da. Ndabyizeye. Nzasanga kandi wariteguye tuzashoka dushingiranwa. Nta ngorane ahubwo uranyibukije. Nkwibutse iki? Natekereje ko ubwo ugiye i Burayi wazagurayo ibintu by'ubukwe bwacu. Ndibwira ko yo bigura neza kandi akaba ari byiza. Cyo ni igitekerezo cyiza ahubwo. Bonye uko nabigura da. Ese nkwibariza ibindi. Kugiye abo bantu bawe bihemo na nayo bose igiye ubona tuzashobokana? Kuri ibihemu we wampumurije. Sibyo se? Nibyo. Ahubwo ukwiye kwitondera ni nayubu. Kuko asigaye atandeba neza nka mbere. Kubera ya buruse ngiye kwigiraho. Twarerwaniye ye. Nyuma ushaka tuza barigiye wibona. Siyo mpamvu ashaka kuguteranya na bihema kubeshya ngo yarakuntwaye. Nanjye niko nibwira. Ukwiriye kumwitondera ari wowe rero. Nanjye nta mpungenge da. Abantu b'iki gihe basigaye banga umuntu mu cyanjye bakamugirira n'abatabizi. Bakazajya kubona akabona baramwirengeje. Akabona ntacyo azantwara. Impungenge nagiraga neza we gusa. Ariko se ubona bikomeje cyane, ariko karimo. Gusa ujye bitondera. Wane nabo kandi rero hagize igihinduka wanyandikira. Nibyo. Nahita nkwandikira. Niko se. Reka ngende. Ariko se ubwo ntuzaza kumperekeza. Urumva nayuzwa niki? Iwacu niba muntu bashanzaza kandi ndibira ko batazaronye. Wari wasabye se none ngaha tukajyana ukazagaruka ku cyumweru. Yego mama, reka da ntabwo babinyemerera. Sinatinyuka no kubibabwira. Agiye ukayababwira cyangwa ubwo no reka ahubwo nzabasaba rwo ku cyumweru, si byo se? Naho rero ni kwabaye n'ubundi. Nindi mene rugira umuntu komanga nindi yeguye injira ye ese ni mwebwe cyangwa bari barutica umugambi ye aho murakomeye zirika wasuje bihemura bagwa amazina y'akazi mwamujyane mu bavandimwe mwabane niko tumutunze azabihama ntakura muri hatoni giwe ndi directeur ukazi muri surufo gusa nayo wanje ndi bihema ngaho ni mwicara huko Nicyo bugufi. Yewe, ahubwo gira icyo turebera inyota ndi yose. Kugira vuba umenye kandi kuja gutumira sakaba kaba yujuje inyama urutete. Nikoze murangukize kandi. Se nk'ubu sivyo urabizi. Ni ka mitsingi. Kovi bana ni kunkunda giye. Yewe. Ibyo byose ni ibyacu ubwo ngubwo. Nimwe. Mva ko mwahize ko mutazahaga n'inzoga ziwangira. Ko bari rwose. Makazi yabiri yose ubwo ngubwo ni twebwe yazaniye. Nimwe da. Aciye yiri. Uraduhaye byo. Yewe, mesabuze iki? Ni umugore gusa ni wabuze. Ariko ubundi bihemu. Ngo yibuze iki? Niba ari umukobwa wabuze. Niba ari amikuru watubwiye tukagutwerera ukubuze iki warongoye. Yewe, nuwo yirutse ngo mutware nyawe ubanza bigiye kumunanira. Ese wamenye ko sugira zaza kuhezo ry'uko gatandatu akarongora mu ntangiriro z'uko karindwi? Shawe, narabimenye. Ariko uri nuganya. Yewe, urinda kuganya. Ubarata ko mu mwanya imyaka 3 sugira ariyo bigwa. Urani ute kumutwara. Nawe sinzi cyo rwahita. Ari nje nayu. Nabyitumye sinamara icyo gihe cyose nta mwivuga. Kwirarira ko ntibibura. Nigusha ko mwarwaniye kugibura yakabigutwara. Nta soso ukicaye hano. Hosh, namakajya munyirarira. Cyane. Ko yarafite ahimugiramo nanjye mfite abaye. None se wakabimenyirira. Yagurije agatuza ku bwenge nanjye kandusha ku mukobwa.
ese ntibibaho najane nawe ntazabona umusho agatuza yabuze ukamurusha atariga none ngo azabona ukamurusha arangije amashuri yize sigize biki bira by'ubutegetsi na politiki byananirana naho bwawe byakunanira kwavuye kubyigera urasigaye no surumva atabikurusha handushatse ibyo byo ntimwabyaye impaka ndende ubiza aba yarize nawe kandi worerwa mu mirimo yo kushutarize namwe murabizi ariko sibasha iyo nzoga yabananiye cyangwa byagenze yewe twihorera turaziba ahubwo reka amaherezo ziradukoraho ni nyinshi ariko sibasha nikuye ndakumva sugira aranze aradukiranye pe byose arabyihariye koko arabyikubiye peka kaga niko nayo wamfashije sugira tukamuriza mu migambi y'ubwira safitisha biteze uzi ukuntu yanyandikiye anyishongora ngo azaza ngo nagira ino gashoboka arongora kandi ngo nzamubera imperekeza ngo mugende iruhande muhanagura ibyuya muhungura n'ivumbi urumva ugasuzugura nawe so kwiratara ahubwo mbwira icyo gitekerezo cyawe rwose hari ukuntu nabitekereje kandi nabimaranye n'iminsi nikuye ubashaka ikintu muteranyaho n'abategetsi ariko namwe murashyengaye muteranyaho n'abategetsi wagikuraho umuntu biburayi nabo babino sinakibura amanuka yasi nikuye ubwo se ko ari iburayi wamumeshyira ko hereza imbunda rwihishwa zikagurishwa ntiwamucisha mu byorasha nta mwanya ari kuzajyamo nayo bakayegukana nanjye nkibonera ubaruta habubitse ubu yari imyanya n'abageni mushakara none se mwahamanye ibyo mufite niba ari abageni mugashaka banyu mbwira rata umuntu yabigira hate ntibigeze kumbwira ko uzi gusinya se nkasugira neza cyane inda noneho tuzamubeshyera ibyo uzarebe ko batazamuheza mu mahanga niko ubwo ibyo bintu koko muvuga mubikoze mukona baramwishe byagenda bite ko rubanda muzikoraho ariko yanayo ni muzimara nabyanyobeye kumusimbura atariho se sibyo byatworohera yewe bigeze nawe kumwifuriza gupfa iyo apfuye wa mugani wa ndirimbo y'amasimbi n'amakombe ntimuzampeho reka nubundi wabigezeho hose twiganiraga muganira mutekereza kwicisha umuntu ngo muraganira ariko se uruba dukomeje koko nawe zirika muba mukomeje muba mudakomeje gukinisha ibintu nk'ibyo sibyo ariko se urumva umutegetsi wabyemera yaba urwaye yaba n'iki kubyemera ko numva ngo muzigana isinya yasugira yewe niyo twayigana kagihumi nta mutegetsi wabyemera atiboneye ikimenyetso aha nyamara abategetsi bo badakinishwa mwabikora bikamera nk'ibyo wundi wakinije umukomanda w'ikigo akakubita inkoni icyumweru cyose bishoboka hagira inkuru ubwo se byagenze bite sha bari umupfu reka niwero vibari asigaye ngira nigendere yewe atubwira ibyo by'uwo mukomanda nabwira iki se ubakabaze no kungeramo nari navuze ko mavidanje yabihe mu mita yamuheze none kananiye ntaramara n'abiri by'akago k'i Rwanda umva iby'inzagwa tube tubyihoreye twibwira iyo nkuru y'umuntu wakinejeje komanda ubwo numva arishimishije none namwe murajya guteta mubeshyira abantu muri leta reka da twikengeraga ubanze twari dukomeje hanyuma se uwo mugabo byaje kumugendekera bite komanda yamubariye iby'umwana murabe aguzunya furumuzi bakinisha benshi na ize ko numva utakiva mu kanwa afashwa niko ko twategereje ngo ukaba yambaye abandi bana birakomeye ahubwo aratsinzwe uramufashe byarangiye ndakurayi umuntu abaga neza akakanya aragurnya ahubwo turere reka ubanza ari ukwisinziriza zirikana yambaye nka data komanga wumva zirika yere wa mugore we cyarangiye arimo ararota umugore noneho mukingi turebe reka yasinzire byarangiye kari yewe mwihorere n'ubundi yatubuzaga kwiganirira numvaga n'ibyasugira tutabigenamo neza shana ubundi simanya ko atazayimubwira cyangwa akabibwira ubaruta nyagasani byadukuraho zirikana yewe reka mu buryo rwarara mu mbavu ndebe muwabaze ahubwo reka da yewe yasinziriye ahubwo twiganirire enda musegura enga muryamishe hariya ijo se taza kuvunika mbereze akira musegura neza ikoze bi ndakumva ibyo bintu kuko byasugira wabitekereje ute ngo nabitekereje ni si kugira ngo ni ibintu byoroshye ahubwo urumva ndakumva ikintu gikomeye ubikira ibanga uzabikira ibanga mukwira rwose umva rero ndagira ngo twandike urwandiko mu izina rye twandikira umuntu uri no duhimbye izina urumva umuntu duhimbye izina utabaho
maze amwandikira amaza ko imbunda yamwohereje yaziboneye isoko urumva ndakumva rwose maze kandi ntambye se kuzi gusinya kubisinya nyine kuzi gusinya nkawe nibyo koko ntabwo byoroshye yewe nibyo isa n'urupapuro ahubwo tubyandike urupapuro zisharumva rurwibura urupapuro ngurakire urumva ndakumva rwose gira n'ikaramu nk'ubwo utaza kubura ibyango ntiwamarira umva rero dore ibyo kwandika urumva ndakumva andika ngo uruseri kuwa 12 Kamena kuri KE KE ninde wahise nyine sikwakujije se nyine nakubwiye tukomeze kugira vuba cyo cyagwa yakanguka ugasanga arabidutesheje dukomeze ndakumenyesha ko nzagira aho tariki ya 25 Kamena saa 4 za mu gitondo mu ndege ya Sabina muri ya Sabina ni kuyi icyo gikenya ko kibona cyane ra komanga cyoro cy'umugono gihirike ahubwo kiboro yewe kuya tutamukangura nibyo koko none komeza none umugambi ni wa wundi wandika ndi kwandika nibinshobokera nzaza nzanye n'izindi uzantegereze ku kibuga n'imodoka yo kuzipakira nyine urabyumva nibyo pe gukunda sujya Pacifique noneho reka nsinya sinya n'undi n'ubisa rukundi ariko sinye kwa kundi wamwiganaga rwose ngasanga ari byo kuko sibyo birebera se dekurebe hubwo nibyo koko nisugire wasinye neza rwose niwe yewe uko ari byo uzarwa ndi uyu se nigikomeye kirimo warufireze mu iposita karwohereza abashinzwe umutekano ari ngorane yewe aho reka twandike n'uruherekeza zani karatasi none abari wo urwandika ariko rero ibi sibyo kuki kwandika ibintu n'induki nakaga reka tuzabyandike n'imashini hanyuma tuzasinya naho kwandikisha induki hawo kwa tugenzura bikadufata yewe ejo nzabyandika ku mashini hanyuma nzabikuzanira ubisinye tuzabyohereza ibyo nibyo ahubwo uruherekeza rwo reka rwandike n'intoki ndagerageza guhindura umukono wanje urarwandika ute reka naje ndohimbe nawe uhimbye ruriya ndandika ngo Kigali kwa 20 Kamena ku bashinzwe umutekano w'igihugu umuntu ukunda u Rwanda abohereje urwandiko kugira ngo musuzume ibyanditse mu rwandiko rwohererejwe KE KE nuko yikomeraho nije ukunda u Rwanda sinivuze Gaspard usikora ibyo kuko burya abantu nukuzuzanya none uzasana rwo rwandikisha imashini ndusinye tuzoheze mu iposita ibyo ndakubwira ko ibyo nzashobora gusa nubona ubaruta wanshinyaguriraga ntamwivuganye uzanga yenda kuraye nawe kandi uzivugana akazi byanze bikunze yewe sinarize gutekereza neza bigeza aho ngaho reka shobora kuvuga buru nubwo yasinzire wenda rugo yarota byumva yewe sawe waracasinziye ko atakibonara komangwa munyabuna bumva zirikana ubwo atagikoma yagezwe nta mpungenge ahagira ibitutsi n'ibyo umwana ndamuzi yewe no kubera inzoga ariko se amacupa 2 gusa niyo yamusindishiriza ariko sawa twamukanguriye tumurya n'inzara ntakanguke urabona ko ugize ntibishoboka yewe yasinziriye ubwo yasinziriye reka nanjye ngene noma aje kagezemo umurekere muri yo ntebe ntakanguke urumva guhamagaye nagize mu gitondo kandi ntacyo bitwaye use kumubyusa aje ku kazi kabandi yewe ndabona bwana dukereyeho ngaho ugenda ryo ku kazi ngaho uramukeye Simane Rwanda zirikana cyasinziriye muri yandibi yewe anje kureba no yaraye kuko mbe zirika nampaye sino mu gitondo bwakeye kare bega inzoga mbekatsi namemukiye iyo munkangura nkajya kwiryamira mu uzi ukuntu wasinziriye twari inzara twakiri igiserekata neza aho turanebe turakwerurara mu ntebe nta kundi twari kubigenza nayubu yagiye kare sino sinzoga n'icyago yewe cyakora cyurabizi reka nze ndebe ukuntu nabwira umubuyi ayo ukuntu yadushakira icyayi n'amazi yo gukaraba ese nzi niba akazi ka none nze kugashobora ibihangano ugakore niko bigenda none mbe yewe zirika ubanza icyayi cyawe cyabonetse raho ndaje yewe nuko banka kugira ngo tujye gukora akazi kabandi
siko twari dukerewe ahubwo indege yahageze kare. gusa ugira ngo uriya mu bazungu benshi hari hagati. ese uba rutarihe bimwe Ariko nayo wajya ureka kunsarika buri gihe. Ndamucunga se. yewe aho ngo herukiye wamucungaga da Singura ari kumwe na murumuna wasugira se? Manzi Ngaba ari ari zirika ye. yewe acyatwikoza se ukagira imana we reka so kunezerwa wagira ngo Wowe se wabura kunezezwa no gusanganira fiance avuye i Burayi ariko yewe. Bari abantu bagiye ku kibuga basanga ni bande urabareba. Ngaba baragenda basanga. wenda harimo umutegetsi bagiye kwakira Ariko siko mbona harimo n'abamanekura. bamaneko nabaye Donc cisha hano hagati urebe kuri uriya wambaye imyenda y'umweru. Donc uriya wambaye imyenda y'umweru. Wanza haratari wera. Wanza haratariwe. Ebi bihemu Niki se? kumurebe ko bikankuka. Bikukuka se bikukuka iki? Sakazi kawe. Fani muhande ndetse. Niko nayo. nayo biki uragiyo uramamagarira iki Kashisha. Ndakwiyamye zirika. Ndumva ushaka ko dutongana na hano uramenye. Ntongana nawe dupfiki. Mbega ukuntu sugira yabyibushye we. dora dusuhuza uba utawe ibyishimo birenda kumusaza Sahora utababonanye. Mbega umuntu ukeye. Dore babandi twavuga baragenda bamusanga. Dore baramwegereye baramufasha niko mbebe mu kutavuga biti. Mvuga se mvuga iki? Baramujyanye we baramujyanye. yamana birakomeye Yese ko kubyo mwakinishaga mwe mavuga Uragirira giyo dukora ibiki? Numva. Ngiye kubivuga niba mwarabikoze rwose bamugarure n'ukuri. Ngiye kubivuga. kareme nyamwireka uvuga ibiki byagenze bite se dawe harya twari kumwe Muramenye reka njye kureba aho bamujyanye. Nikusha yewe cyangwa kubanza cyabimeze. sinakubwiye ngo azatumenya azabimenya Kubanza rya mitima ikomeye rwose. Zirikana. Bamujyanye rero mbonye bamushyize. zirikana nushaka kuzirikana ibyo ugiye kwitamo nuramuka uvuze ibi bintu bibe none bibe ejo cyangwa ejo bundi nibitagukora uzangaye Binkora y'ikero nigeze ngambana nimwe bizakora mwe mwamugambaniye. Dukora se twakuze icyo dushinja. ese wamuritse nagenda avuge ko abesherwa nzaba ndeba abazabihamya nagenda bivuge Mvuga iki? Mama se nanjye ndarwanira ubutegetsi cyangwa abageni. Zirika. Giye bihe Mungu usabye kumvana mwijwi. Kuvuga. Umvise se nkuvuga? wamuvuga wamureka umunsi wabivuze nibitagukora uzangaye Ubwo se niteragwa muri kunshyiraho mbivuze se nabiki? Si ukurenganura umuntu mushyize mu manza aganya gusa azira ubusa. Nanjye ngo azira amashuri yigiye n'umugeni we. Ndetse rekana nigendere maze ndori. Cyane bivuga tuzaba tureba wanjije. Uya ndagiye rwose sizongera no kuganira namwe abantu mugambanira inshuti yawe. Ese ubwo umunsi yamenye muzamukizwa n'iki cyangwa niyo mwamukira igihe mucyo mwayikizwa n'iki ngo abantu bose. yewe zirikana Oya ndigende. uretse kugenda Mureka agende ukasabisaka bakisakramento. Agende. ariko rero bihemu uyu mukenya aratuvamo kandi biradukora Mwagirwa waguza. Ko atizamo natwandike si ko yarasinziye. Saduhamye. Nana tuvuga tuzayimuherezaho. Nibitamugaho wangaye. ariko se none yaba yarishinjirije Byashoboka biti. Umuntu twakiriye se tukamurya inzara tugahirika. Urabona ko ari kuye kubyangana ntakambuka ko. Kandi ndafite n'inzoga yari muri mpo. cyakora rero nimenyekana ntituzakira ubaruta azaduhiga inzigo tutazakira Asa ibigo si niki. Humura. Genda hamya ko nazirikana uri atazabona ukuntu abivuga. Uko nta mugabo wabona. Yamukora wabi bitangira. Ko tuzize tubyandika ari. nibyo Twanditse wowe. nibyo reka twigendere ntuje se ngoje kugwa cyakira uri twari twiteguye gusangira hamwe na sugira Oya sha. Twazakingondo rebye. Reka tutaye. Batubona tukinywa twishima ko ntibagira ngo twishimire ifatwa rya sugira. Cyakora tutaragenda hari nama nagira ngo tujye. nihe Nagira ngo kugira ngo tujishe ibi bintu. Ndagira ngo dukore uko dushoboye kose tubihishe. Wari tutazafa bimenye. Tumukorere byose bishobotse. Bimwereke ko twifatanyije nawe mu kababaro. Ndetse duse naho tumufasha no kuri iki kibazo cyo kumenya impamvu zifungishije sugira kuko buriya ntabwo azizi. asibwe ibi niki None cyakora ni inzira nziza da niyo bityo ndetse azatukunda ndetse cyane ubu uzabikomeremo kugira ngo azakwemere kandi ari ibyo nshaka nyine. Ikwiye kuvunika. nibyo rwose tuje tumuvugisha neza tumufashe bityo ntabazibwira ko twe twagambaniye umugabo Kireka zirikana nabivuga. Ariko nabivuga ntacyo bizafata sike. Nizo nzandiko niziboneka basanga atari twe. Cyo gihe tuzayimugerekaho bimuhame. Nakandi tuzaba turi babiri ari umwe. ibyo nibyo hari ikindi se ngo dutaye Ndumva ntacyo ariko twarakoze rwose Kiretse rero ko bazaba ibimenyetso bizambunda bakamurekura naho ndi twari twamukoze. kumurekura byo bazamurekura Nyamara wabona bamuhejejemo. niyo mahirwe yawe Wese urorere ngaho wirirwa hora. urirwe bihemewe
niri kumanga. Yego ye injira. Kandi bisanzwe da narinje kubasaba uruhushya rwo kujya mu Ruhengeri. Kureba Sugira. Urabona se noneho bazamugwa. Nuko iyo simbizi. Ariko rero baruta. Nkugiye inama banza wagereka kujya kureba Sugira uriya. Kuki? Uzi ukuntu twese twaguye mu kantu mwifatwa ya Sugira. Nukuntu nayo unange twabyirutseho dushaka impamvu yatumye afungwa. Ndabizi. Uzi nukuntu baguteye hejuru. Bagusaka yibira ko bafatanije nabo. Bandenganya ariko. Akurenganya nyine. Uzi ko bakwirukanye muri ministeri. Hakubona akazi hano muri sufu. Erega byose ndabizi. Iyo ntabagira mba narapfuye. Nuko. Ikindi rero uzi ko twakoze uko dushoboye ngo tumenye hamugambaniye bakamurega ibintu bitari byo. Bikanga bikatiyobera. Nubundi umuntu namujije kujya kwiga arangarananira. Ariko se kumva ari kumubeshyira kuki batamurekura. Ibyo byo buriya baracyaperereza wenda niba neza bazamurekura. Ariko rero nkubwire bwana diregite. Niki? Umunsi namenye umuntu wamubeshyeye ibyo bintu. Nukuri ntakora uko nshoboye kose ngo mwicishe. Uzangaye. Wabimenya? Yihorere. Yihera gahushya gusa. Nabyo kumbuza kujya kumusura nibashaka bazamunkurikiza. Nzamusura naryariye. Nuko nyine batamuma. Wacenze niryo. Ariko umunsi bamukurikije kuko bakagufunga. Nkumva uzaba wungutse iki? Ko batazana bafungira hano. Bazafunge. Warabyiyemeje pe? Neza. Ejo uzagende. Ariko nejo gusa. Ndetse kugira ngo nkorohereze hato utazagira ngo singufasha uzajyane n'imodoka y'akazi. Murakoze. Rega nta gihe mutamfashije. Nuko nyine aragufasha umuntu utazagira icyo abitura. Niko ese nyine urushatse kunyitura buri kigituro barutawe. Nakwitura iki se? Wanyitura iki? Ese wakwisabira umutima wawe ra? Nubaye Sugira. Oya si ibyo nashaka kuvuga cyane none se wakwisabira ko tubana. Dusanga tutabana se. Turabana yego ariko none ndagira ngo uzambere umugore. Ko ndi umugore wa Sugira se nabo umugore w'abagabo babiri. Ariko barutawe wariyemeje pe wanze ko tubana rwose unambira Sugira. Ukuntu uribona ndufite icyatumanga ko tubana nukuntu murangufasha mu bibazo byawe byose. Ngira ngo uziko nakubwiye ko nakwemerera kubana n'undi ariko Sugira kikiriho. Atagira twabana rero. Hemereye namwifurije kutabaho. Ibikabeho. Aho se aho ni byabikobaje. Ibyo birambabaje. Kandi nkubwije n'ukuri ko nasugira kumvanya iryo jambo mwabe. Yewe nezere rwose ko utazayimubwira ndabyara urwenya twiganirira kadawuramenye. Nasinzimo. Ntubifate ihame. Cyangwa nzamukuye. Reka tubyihorera. Ejo niba wenda uramutse ugiye ukamubona uzamunda mukizi. Ntibyabura. Ngaho uri uzagira urugendo rwiza. Murakoze. Yego ye uzabwire umushoferi Mahame muzabure muzajyana. Harya Mahame ni wa wundi twari vatiri tukura. Nuwo. Murakoze. Yego ye. Uko rutuyunguyu nagerageje uko nshoboye kose umuteje Sugira aranzana ni pe. Ariko buri mbuzi iki gituma rwose akakobwa kangura n'ya munyuru. Sike. Ariko bavuga ko yanyemera Sugira apfuye wakuko nshoboye kose agapfara. Yewe oya. Twakoze birahagije. Ko se nzamutunga ni kuko. Ariko ndiko atari umukobwa wenyine washaka undi. Yewe. Banza nta baruta rwose. Reka nyangane nkomeze mukuri ibyiza. Amaherezo Sugira nadafungurwa. Azanyemera byanze bikonze. Gusa umunsi yamenye ko yamufungishije ra. Kazaba kabaye. Yewe ariko nta kimenye. Nazirikana n'ifite ubwoba bwashize amezi 6 yose atarayivuga nta kibivuze. Nta ntibivuga kandi ibizaduhama nta kimyeso bazabona. Cyakora rero urukundo rw'uba rutakuri Sugira. Naye barukomeye. Sinzi kizarumukuraho rwose atari urupfu. Ishwe simbi hamwe. Injira. Bravo bwana Prokire. Uraho madame. Yego. Nakumarira iki? Narinzanywe no kubasaba uruhushya rwo kuburana n'umunyururu ufungiwe. Witwa nde? Nitwa Barutanyesi. Kuki ari uje kubisaba? Directeur wa gereza rukwimye? Sanza adahari.
kuki ari uje kwaka urwo ruhushya? impamvu ni ebyiri. Ni izihe? iya mbere ni uko nubwo ntamusanze n'ubusanzwe ndamumusaba akamunyima, Iyi ni impamvu inshuro enye niyihe? zose atamumpa. Iyi ni impamvu niyihe? iyi ni nuko nabonye ari abasirikare bamufatira ku kibuga cy'indege, none nkabaje kubabaza niba mwamenye icyo yazize mukampesha n'uburenganzira bwo kubonana nawe. Uwo mugororwa mupfana iki? Ni musaza wawe? oya ni fiyanse wanjye. Ni uwitwa nde? Sugira Pacifique. Ye? Sugira Pacifique? Harya ngo ntuzi icyo yafungiwe? ntabwo tukizi rwose, twabonye afatwa gusa. Ntawigeze kukubwira icyo yazize? ntawe. Niko, ushobora kwihangana ibyo ngiye kukubwira? ko munteye ubwoba. Ihangane. nyagasani we, nibikize. Harya washakaga kubona na Sugira? yego mubyeyi. Sinshobora kumuvuga kuko atakirana mu Ruhengeri. mwamwimuriye he? Niwe nshaka kukubwira, ariko ntarakubwira. Ndagira ngo nkumenyeshe ko Sugira wawe ari umunyabyago kurusha abandi bose, cyangwa ndabicuritse, hari n'undi umurusha ibyago ndeba. umunyabyago bivuga se ukagira imana we? Ndagira ngo mbanze nkubwire icyo yazize. mwamungiriye neza mugahekamo. Sugira yarezwe ko yoherezaga rwihishwa imbunda zikagurishwa. Ibyo twabisomye mu rwandiko rwanditswe mu izina rye, ndetse ko azava i Burayi azanye n'izindi nyinshi. yo, mbese koko byari byo? Ntibambwiraga ko mutabizi? twabyumvisha amahushi ukadurya uretse ko tutabyemeye. Niko byagenze, ari nabyo byatumye tujya kumufatira ku kibuga cy'indege dukeka ko byaba ari ukuri. nari mpari we, narabibonye. Wagize ibyago n'ubu ukibigira. ngo aho tumufatiye twakomeje gukora nketi, dushaka imbunda turaheba. hanyuma se mumurekura? Uretse se wumve, twakomeje kugenzura, dusaka no mu bantu baziranye nawe, ngira ngo nawe warasatswe. nanjye baraje. Twakomeje kugenzura tugeza naho dusuzumisha iyo sinye yo mu byuma byabigenewe, dusanga atari Sugira wayisinye. ese nawe mwari muri anketi? Ni jye wayikurikiranye. niba se mwarasanze abeshyirwa kuki mutamurekuye, cyangwa se ngo nibura mumureke agire uwo bavugana? Twangaga abashobora kwica nketi, cyakora bimenyekane ko abeshyirwa twashatse kumurekura. yewe yararekuwe se? yararekuwe? mama we, ko yatize se kutugeraho? ari hehe? imana ishimwe. ariko uretse kuki yuko mwitse imitima se? mumbwire we, ari hehe? ariko we uyu munsi rero niho nanateguye kumurekura. hanyuma se ari hehe? yewe ari ndangire rwose we. Mu gitondo niho bamenyesheje ko yari yarashwe ashaka gutoroka. Dorere, ibi ni ibikize muko? Ye muko, cyo rero ndabyira ne ko mukobwa w'abandi nawe apfuye. Anye, reka numve ko umutima uterara. Anye, yamaye, ubu ndabyifatamo nte? Nabimubwira iki kimoka agira imana mwe? Yewe Anye, ubaru niki? yewe ndashaka kuvugana na Sugira. humura. Ehe. Nijye muvugana, humura. Ntundeba se? Ndinde? Ndi porokireri. Haguruka. Ngaho icaraho. cyakora hari uko numvise Sugira yarashwe. nibyo cyangwa numvise nabi? Oya, wumvise nabi. Wakangutse? Uranyumva neza? ubone se nigeze nsinzira. cyakora mu kanya sinzi aho ibitekerezo byari biganye, ariko noneho ndumva neza ngaho nimumbwire. numvise ko amaraso ashatse gucika. nimumubwire uko byagenze mwuka w'umisha, noneho muhumure ndihangana. Urihangana? utabimbwiye byarushaho kumerera nabi. nimubimbwire niba yarapfuye. Gupfa ko yarapfuye. yapfuye nabi we. Ihangane. harya ngo n'ejo? Ihangane. Ni muri ijoro ryashize, hari ngo nko mu masaa 5 z'ijoro, kandi ngo yahise anahambwa. mwanyereka aho bamuhambye se? Ihangane. Reka nguhe agapapuro kajyane kuri gereza, hanyuma barakwereka aho bamuhambye, ndetse nunashaka n'imyenda ye barayiguha. murakoze. Wihangane ukomere, uhumure kandi Imana izagushumbusha.
ntawe uzamana sugira mu isi bibaho. ihangane Baho murabeho. ubeho neza. muraho kwa bihemu. Uraho nayubuwe. muraho neza. Uraho cyane. mukomere. Naam. Mwicare. nuko murakoze. Nikwese kutarehugaga inora bite byawe. reka madamu ntiwaturenganya. imirimo nsiganye hariya muri ministeri ntiwayitererwa. ntigituma ntarabuka rwose. ibihemu sariye. Reka ndebe ko yaboneka yari yirambitse. ariko bihemu yiboneye umugore nyawe koko. burya munambi yamuziho kanyago. cyakora sasa nishimira. iyo namufashe inama yo kwikiza sugira ntamufite. Yegoye. Ese nawe nayo. Ni njyewe. Niyo makuru ki? Amakuru ni meza. Ntabwo twari duherukanye. Ntaho twari duherukanye. Ugihumeka. Nta mahoro. Nari nyarutse ngo mbasure. Yeguye. Bitese muri siru. Biragenda neza da. Ariko ubundi abantu babona ibyo bakora bigenda cyangwa hari izindi ngorane. Ariko ngo none ibintu musigaye mukora byatangaje. Waba ari iki? Ariko se mubona abantu babigura bigashira. Yewe, twagize amahirwe atangaje ubwo. Dutumbura umucuruzi ubirangura hafi ya byose. Umucuruzi? Umucuruzi. Nubuye? Nuwitwa Mbari Mumbazi. Ubanza utamuzi neza ageze no vanga. Ndamuzi cyakora si cyane nkunze kumubona. Numva ngo arakize. Bitangaje ahubwo. Mbubaro. Karame. Washakiye nawe bicyangora. Uyu mwana ni mwihangane. Harya ngo umucuruzi ni w'icyangugu. Ni w'icyangugu. Ubwo bukirese yabukuye kuki? Ubwo hari umukiriya wanyu ubwo ntimubizi neza? Wabwiwe n'icyo yabukuye. Wenda acuruza zahabu ukuntu numva akize. Ese wabishidikanya kandi abacuruzi bo ku mipaka nabo ntiwabishinga wenda yazicuruzaga. Cyakora kuko namubonye. Ubukire bwe ntibushingiye ku busa. Ese buriya afite umugore? Nta mugore agira da. Umusore buse burya? Ko nabonye akuze. Ukura ko arakuze. Ndetse urebye wasanga ari mu kigero cyanyu. Cyakora nubwo nta mugore agira. Shakubona nta masharaga y'abasore afite rwose. Usanga niho atinyitse nk'ari umugore. Je narumiwe. Uzi ko twagiye akatwakira byubashye nayo. Ye? Azi kuganira. Tishuka. Azi gushyikirana ntiwavuga. Uretse gusa ko wumva asa n'umuntu wakize yarakennye cyangwa yararushye. Kubera iki? Ariko bakuri muzi kugenzura ye. Mu bintu byose avuga wumva aca imigani y'uburushye. Ariko akabivugana umutima mwiza. Wenda yakizera abanje kuruha. Ariko se kwasa n'uwize. Kwiga ko yaba yarize rwose si ugushidikanya. Avuga n'Igifaransa neza nk'uwakivugiye i Paris. Hari umunyankombo ubwo yakigiye muri Zaire. Ese ni umunyankombo? Noneho numuje. Nzarekenge gituma afite amenya songoye. Noneho si umunyarwanda. Ariko numva kivuga gukurusha. Kinyarwanda rwose n'icyazi. Hariya ngo zirikana namanzi basigaye bakoriwe. Sinzi uko yamenya abashomeri bacu. Aho zirikana viriye muri hato nagiye kubona mbona ariwe. Namanzi nuko. Hariya ngo manzi yananirangwa na burugumesero wabo. Barananira mwenyene. Hene se umuntu washaka ko bafatanya gucunga isanduku ya komini. Ndakamwangira ubona bari kuza kushobokana. Undi se burugumesero ntashinzwe kugenzura ko ntawe mu mutungo wa komini. Iya byari ibyo. Naho undi yashaka kujya yacunga. Ubwo yishakira kujya agira utwavaramo nawe. None. Amanzi atakonda rero. Ngiki cyo nawe yazize. Umva. Yazize umurava wo gucunga iby'abandi. Ese umukundo ko wakundaga mukuru wowe wese ugira waro. Habe yeso nayibunye utasugira. Zina niryo muntu koko. Nako niryo muzima. Ceceka hose. Ibyo abazimusubizanye. Ninje bari umwibukije inshuti ya kera. Mwibutsa se umwibutse biki? Rero njya numva ani hano kumurota. Hamagara barije. Hamagara nde? Ziba, uhamagara abazimu bawe. Besa negendera bwo tangiye kuntanganyiriza ubusa. Ngaho ugenda usanga abazimu bawe. Cyo nabyo. Ubundi ahari nuko napfa simubone. Naho ndupfa nkamubona. No gupfa nkamusanga ntacyo byaba bintwaye. Aho mwumva uyu mugore mwokagira imana mwe. Kubona ari byo gutunze. Kwangurana abazimu urumva ari byo. Nishyana n'ukuri. Oya se have mwitongana no ugakubita nagakubita urushyi. Nishyana. Urumva ngo gusanga sugira ntacyo byaba bintwaye bimutwaye. Cyo se warumwe ngo ni musange. Kwashe mva mu maso genda se. Nushaka umusanga ijuru. Mwitongana rwose mupfuye ubusa. Sincyatuma mupfa sugira wapfuye mu myaka 10. Aya ni 14 ni ingahe? 15 da. Kuko umuntu wapfuye mu myaka ingana icyo yose amurote nkaho yapfuye none. Ishyano ryaguira mwo kagira imana mwe. Genda gore se igihore dore yaguhunza. Oya ndeka nayo we. Ngende mureke. Ndeka rwose. Cyakora rero behemu wari ukwiye kuzirikana ukunda mukundaga. Wewe kigira amaza muririra. Si myaka ine harya wategereje kugira ngo agusange. Ni yose da. Ahubwo yamenye ko atazanyibagirwa. Mba narashatse undi cyangwa nkareka. Nubundi twarakubwira ngo ni ushaka. Reka kugurana umuzimu we rero. Icyo taza ahubwo. Icyo taza ahubwo. Nuko buri gihe avuga ko umunsi yamenye wamwicishije. Azamura niyo yaba se cyangwa nyina wamubyaye. Nanjye nigeze kubimwumva.
yewe nanjye nigeze kubimwumvana naramuka amenye ko ari twe twamwirengeje ntituzamukira. asye to yatugira sati utazi n'umugore wakwanze azayibirwa se niki nazirikana twikangaga imyaka 75 atarabivuga aracyayivuga iki kandi ibyo nta kibivuze aka ntumune ntiyamenye ko abisobanura kubera ko ari yashinjijwe n'inzoga. ese shaho yabari sinzizagara ukuntu twamukirigita tumurya n'inzara yakwisinziriza. abantu rubazi buri reka ibyasugira reka tubireke twivugana iby'uyu mucuruzi. mugira ngo se tubivugane wiki nagira ngo ubwo mwabaye inshuti zashaka inzira zo gufatanya nawe mu by'ubucuruzi ubwo kize kandi akaba atumira ibintu mu mahanga buriya twamwisunga ugasanga tunahakirira. erega nayo nabitekereje cyakora cyo nsanga tugomba kubanza kumwitondera tukamumenya neza. Ikindi se twamumenyaho niki dusanze afite ingeso nziza tukaba tuzi wabo tugasanga dukundiye nkuko muri inshuti ikintu twamumenyaho niki. Ibyo byo nibyo ariko twitonde tumugenzure tuzamenya aho yakuye iriya mari afite atabara umujura tuzagenzure n'ibyangombwa bye neza turebe koko ko ari umunyacyango bityo tuzabone gufatanya nawe ariko tumuzi neza cyangwa nibyo byaba byiza. Ibyo byo nibyo ga naho ubone kurikira kubana n'umuntu usonguye amenyo sha uzi Kinyarwanda kuriye akavuga ko avuka ku nkombo shatse ibyoroshye akaba nitwe namba arimo mbazi rwo akabimenye bihemuwe ahasigaye reka ngende ubwo madamu yaryamye umunsezereho abatarota bazimu uramucyo ngaho urota Imana. Manzi karame ica hano tuganira umbwe nuko imari yanjye yifashe ko nta bitabo by'umutungo nicaranye. ntacyo bitwaye niko karame unzi neza ku buryo budashidikanywa ubu bayoboye muri Kigali usibye nanjye uwahaye akazi tukaba tumaranye imyaka 3 n'indi. uzi ko ndinde murimba ari mu mbazi haravana mugira sinababwiye ko navukanaga na mukuru wanjye witwaga Sugira akaza kwitaba Imana arasuye muri gereza yo mu Ruhengeri. warabimbwiye koko hajya ntihambwiye ko yari yarasabye ko nababwiye nguriya mugore bihema afite kugeza rero ntimuramenya wamfungishije pe. reka da ababyeyi bawe baracyariho ntimwibuka ko nababwiye ko bishwe n'agahinda kubera uwo mukuru wanjye. mbabarira nari nibagiwe niko wambwiye koko ni ishyano bivugwa se ukagira Imana we wakubwira abantu bicishije mukuru wawe wamuhemba iki mugize ngo iki urabazi ndabazi ni mubambwire yewe ubambwiye koko kuva uyu munsi nanjye nagukorera nta kintu na kimwe umpembe nkaba mugaragu wawe gusa kugeza ngiye kubwira uramenye uzabigira ibanga uko menyekanye abanzi bawe bakiriho nawe bakwica umunsi sinzabivuga ahubwo nanjye nzashaka uko muhorera nutanamuhorera ntaziranirwa. oya ariho se azihorera ariho se ntambwiye se ko yapfuye navuga ko umuzimu azamuhorera nanjye nzafasha uwo muzimu we nuko mbere yo kubwira abo bantu rero reka mbaze nkubwira ibyasugira. uramuzi se cyangwa n'umukubwiye n'uwamumbwiye cyangwa ihangane byose urabimenya kugira ngo muzi ko yafungiye mu Ruhengeri amaze amezi 6. ibyo turabizi. icyo mutazi nuko wahimezi yose yamaze mu kasho adasohoka uretse akanya k'iminota nk'15 cyangwa 20 mu minsi 2 ko kutakazuba gusa iminota 15 gusa. iminota 15 gusa ceceka se wumve. noneho rero muri icyo gihe yaje gukundwa n'umusuruveya warindaga abagororwa dore ko ikizakiza umuntu burya ngo ntawamenya aho gituruka. yaje gukira se ihanganiye noneho rero bamaze kumenyana neza Sugira aza kumusaba kumucikisha nawe akazamugororera undi aramwemerera noneho bajya inama yihe reka se uyumve uwo musuruvero yaje kuzana amaraso y'intama ayashyira mu icupa bigeze nijoro wasohora Sugira muri kasho basezerana ko yiruka hanyuma uwo musuruvero akamwirashisha n'abakwigusha ndabyumva noneho agasohoka akamusiga amaraso mu kanwa no mu mazuru no ku myambaro ye noneho abahuriye bagasanga yipfushije rwose ubwo abigira batyo aripfisha nuko aripfisha bazamuhamba ari muzima rero yego komane yaje ceceka se wiyumvira ko abantu burya abana b'abantu bari hanze ntabwo babatererwa ngakomeza umbwire ibyago rero nyine byigisha kwihangana ku buryo utaruzi. komeza umbwire ubwo musuruvero rero yateruye intumbi ayisubiza mu kasho abwira abagororwa ko bari bujye kumuhamba mu rukerera hanyuma se reka se yumve noneho amaze gusubira muri gereza zabo umusuruvero yagufatira ingiga y'igiti urumva
Ingiga y'igiti. ayipfunyika mu bigunira ayihambira ku giti mu rukerera abwira abagororwa baraheka bajyana kumva baturamo nuko barasibanganya baritahira Maze bahamba igiti. sugira ahambwa ryo Bahamba igiti koko. Ingiga y'igiti. Yewe. uraseka si ibyo gusohoka birababaje Reka nawe da. Gusa umva bidashekeje koko. Sugira se ubwo yari hehewe. nawe yari mu bahetse intumbi Ngwiki. Yari yikoreye intumbi ye. ingiga yahubwo Komeza umbwira amaherezo ye. Nubwo bibabaje bwose ku mugani wawe. Eh, Ariko ahangaho birashekeje. nuko sugira amaze kwihamba wa musoruviya ashorera abagororwa nuko ni muri gereza sugira asigara inyuma y'ikigo noneho umusoruviya araza amushakira imyenda muri urwo rukerera sugira arahafata Ni umusirivasi wabikubwiye. siwe n'undi nuko sugira barashogoshera no kuri goma ya Zayire ahava agiye Bukavu yibera iyo ngiyo arahakirira karahava ahamara imyaka 12 yose Ariko yarahemutse. ahemuka ate Ababyeyi be barenze gupfa, umugeni we arinda arongorwa n'undi ubwo yakoraga ikigoko. Maze se yagaruka akabahumuriza. kandi byari bizwi ko yapfuye cyakora ihangana urumva impamvu nuko aho bigeze yaje kwimukira ku nkombo aba ariho yibera Noneho niho mwamenyaniye maze arakwibwira. ihangane Akubwira ibye. ihangane aho agereyo yafashe ibyangombwa by'umunyarwanda arahava ajya gucururiza icyangugu ahava aza gucururiza i Kigali Hanyuma se kuki ntamubonye kandi abacuruzi b'Ikigali benshi mbazi? impamvu utabimenye nuko yishongoje amenyo Yewe wowe, niko. Ni wowe. Sugira we. Sugira muvandimwe wanjye. Yewe we. Niko. ceceka sinageze igihe cyo kwitangaza hatagira ukumva uvuga iryo zina Wari utari mutuzi koko we. None se bakugambaniye warabamenye. Ariko se kuko icyatumye wihisha icyo gihe cyose wabitewe n'iki? nari ngiye kuza nuko numva urangisha ko ababyeyi bacu bitabye Imana mbona kuza ntacyo byamarira hanyuma ntekereza ko kwisha bigatinda aribyo bizatuma mbona abangambane mu buryo butanguye Warabamenye se? Warabamenye? Warabamenye. Wabamenye ute? naramenye Wabamenye ute? ufite amafaranga icyo ashatse cyose arakibona yamanura nijoro reka mbakubwire Ni bande? naho ubundi ko namenye turacyari ku munsi abikubwira Ni bande? nibihemo nayo Yewe we, abisigaho. Ubamenye vuba ariko. namenye higera ino Kuki ari wagize inshuti zawe z'amagara, maze mugafatanya mu by'ubucuruzi? nagira ngo ndusheho kubamenya kandi nta kuntu ari kubamenya batabaye inshuti nabo banshobojwe nuko bari inshuti zanjye kugeza naho bamenye uko nsinya Hanyuma se uratekereza iki kuri kubyo wabitura? ntegereje ko Imana ari izamporera Ngiki abantu baguteye mu ruhoko kungana utyo n'agahinda ukaba ufite uko wabagenza none ngutegereje ko Imana izabaguhorera ko Imana itinda guhorera umuntu se. washaka kwiduhorera nonaha Mfata ihangane ndagira ngo dushake inzira zo kubareka noneho leta aba ari iduhorera kuko twe twihoreye dushobora kuyifatirwamo tukaba twanabizira aho kuba ari bo bapfa ugasanga ari twebwe dupfa twabigenza dute rero? ndagira ngo sige ngo ibimenyetso byose byerekeranye n'urupfu rwa Sugira maze uzajye kuregera mukuru wawe Nzamenya ndegera nde? byose ndabikubwira neza ku buryo utazayibeshya hanyuma nanjye nzigire i Nairobi ndetse nzimuka rwose kugira ngo bazakurikiranwe ntakirino Ko numva se ushaka kwimukira i Nairobi ibintu byawe rwose uzabisigira nde? ndabikuraze Yewe, niwo munani nguhaye sinzi ko ibya data hari icyo byakumarira ntibishoboka ko ari byinshi. uramenye ntuzabirengwemo N'ibicyangugu birimo. oya nabiraze wa musuruviye wanshikishije Warakoze. Byose niyo tubikesha. Yitwa nde ngo nzajya kumureba? yitwa Segakiza n'umuntu uzamushime cyakora none ntuzabure gushima wamenye ibanga ry'uko wari babihemu na babandi bose bamugiye Ninde? ntacyo namuguhishira nizirikana Uyu nguru dukorana se? uwo Yewe we. ni wambwiye akagambane nagiriwe n'izo nshuti zanjye umwe ashaka kuntwara umuguri undi ashaka kunsimbura ku kazi Mbega abagome. Zirikana se uzamwitura iki? namuhaye ibintu byanjye biri Bukavu kugira ngo mbone nuko muhungishiriza kure yawe yavuyemo kuko babimenye bamwica Cyakora koko nibyo. Ntacyo utakozeho neza. Imana izabiguhembera nawe. ejo nzaguha neza ibimenyetso by'urubanza rwa Sugira uzabona uko urukurikirana Injira. Muraho bwana Prokire. Uraho. Nibite? Hari ikibazo narinje kubabaza. Cyerekeye iki? Cyerekeye mu musore witwa Sugira wahohotewaga akagwa muri gereza.
ngaho nsobanurira. Nigeze gukurikirana net y'uwo musore bamufatiye ku kibuga cy'indege avuye i Burayi aregwa kuba yaracuruzaga imbunda intwaro rwihishwa. Ngo umusore ngo ni Sugira? Yitwa Sugira. Ko numva ntamwibuka neza. Ngo Sugira yaba sate? Umusore w'imibiri yombi muremure. Sugira yaravuye i Burayi. Ibuka bamufatiye ku kibuga cy'indege. Hashize nk'igihe kingana iki? Hashize nk'imyaka 15. Umusore muremure. Muremure. Umusore ntiyaje gupfa? Arasuwe mu Ruhengeri. Ntiyaba ari wa wundi barashe ashatse gutoroka gereza? Nuwo nta wundi. None urya ngo bigende bite? Nabazaga niba mwashobora kumenya aho idosiye yiri mukaba mwayibyutsa mukankurikirana ibye. Kuko bamufungije bose maze kubamenya. Bose baramubeshyiraga kandi. Barabonetse? Barabonetse. Ntibishoboka. Barabonetse rero. Ibintu bimaze imyaka n'imyaniko. Ariko ubundi bitwa nde? Nitwa Manzi Nyakubahwa Bwana Procureur. Ngo Manzi Nyakubahwa Bwana Procureur, uri Procureur rero? Urandimwe navugaga naho ngende umukozi w'umucuruzi witwa Mbarimo Mbazi. Wa mucuruzi w'Icyangugu? Yego. Ufite shobuje ukize cyane niko numva. Mbona akize nk'abandi. Hanyuma so umusore Sugira upfuye mwapfana giki? Yari mukuru wanjye. Ko nigeze se nkubona muri ankete ya mukuru wawe wabwiye n'iki ko ari gihe wayikurikiranye? Nabibwiwe n'umukobwa yari yarasabye icyo gihe. Umukobwa? Umukobwa witwa nde? Mbere yo kujya i Burayi yasize asabye. Hanyuma umukobwa izina ryo rizi? Umukobwa se we yaje kumenya ati? Uwo mukobwa ntiwakundaga gukurikirana urubanza rwe avino ajya no mu Ruhengeri kuryo. Nibutse ko umukobwa yaje kunsaba kubonana nawe agasanga yarapfuye. Akambabaza ku buryo namubwiye ko umunsi namenya bamugambaniye abagambaniye umugabo we nzamuhorera nanjye. Noneho nimumfashe noneho babonetse. Uwo mukobwa se aracyariho? Aracyariho. Harya yitwaga nde? Ngo Nyiramuruta? Nukuntu uzabaruta? Nukuntu muzi kwibuka yitwa Ubaruta. Ubaruta. Ndamwibutse koko. Ahubwo yarongowe n'umwe mu bamugambaniye umugabo witwa Bihemu ukora muri Sirufu. Wabimenye ute? Erega bari babiri. Babiri? Yari kumwe n'undi witwa Nayubu. Gusa wabwiwe n'iki? Hari umuntu wabumvise icyo gihe bari mu migambi yo kumubeshyira ngo bakunde bamusimbure ku kazi banamutware n'umugore. Wamutware umugore ndamwumva. Nayubu bose bamushakaga hiki? Mvara yashakaga kumusimbura ku kazi kuko yaravuye i Burayi kandi bakoraga ahantu hamwe. Ahubwo ni ishyari yamugiriye. Umuntu wabikubwiye ninde? Witwa Zirikana. None yababeshyira yaba ari bugufunga mubaze? Oya. Cyakora dore inyandiko z'ibyo muhamya. Sana ndebe. Dore ngizi. Jewe Zirikana ndahamya ko Bihemu na Nayubu aribo banditse urwandiko rwo kubeshyira Sugira. Babikora Bihemu ashaka kurongora umukobwa yasabye witwa Ubaruta. Naho Nayubu amuziza ubwenge bwe. Yari yivaniye i Burayi. Isinya ya Sugira yiganwe na Nayubu. Mbihamije imbere y'Imana n'imbere y'abazasomera inyandiko. Nige Zirikana. Nta kindi kimenyetso? Nta kindi. Zirikana bahe? Nawe turakorana n'umukozi wa Mbarimo Mbazi. Ibyo bigutangarije atya biturutse kuki? Yabaye inshuti yanjye kugeza nubwo ambwiye abicishije mukuru wanjye. Ngiye kubikurikirana nimenya neza ibijyana n'iki kibazo nzabishyikiriza ubucamanza. Murakoze. Uwo muntu ushaka kumena urugi n'indera aziko komanga kwa diregiteri? Yes, namenya. Narumena koko ye. Nuko ari kumabana ubundi wagira ngo ateye Gatarina rwose. Injira. Yambaye. Seni mwebwe murabona ko Bwana Procureur. Niwe Bihemu? Niki? Niwe Madame Bihemu? Witwa nde?
yitwa Barutanyesi. niko madamu uranyibuka yoya ariko ndabona ari ukunca mu jisho. nta procureur wigeze gusanga murengera umusaba kubana na fiancé wawe witwaga Sugira Oh, ni mwe mbese? Yega kubana narabibagiye ngo mukaba mukinyibuka ni mwebwe. ko wavuze ko uzakurikira bishe Sugira ukabamenya na n'ubu nta kanunu Ntacyo nari namenya. Ntacyo ndamenya nako. Narababuze ubu narazigurutse. Ariko Imana nizamfasha simbizi ariko. ubu ndamushaka kandi sindi butinde kumubona Ngwiki muzamunishwa n'iki ku bintu bimaze imyaka 15. niyo byamara ijana amaraso y'inzira karengana uratakanwa yasheshe ku buryo amahereza mutangaza niko madame Karama. witeguye kumfasha no guhora wicishe Sugira Ibyo nabirahiriye kumva ye. N'umugabo wanjye kandi arabizi neza. Niyo yaba ari data cyangwa mama. Uwo nzasanga yaricishije Sugira. Nzamuhorera nta mbabazi. N'ubu ndacyabirahira kandi. Nzamuhorera rwose. byitegure rero niko bihe Karame bwana procureur. nayo ubu murabana Turabana. N'inshuti yanjye kuva kera. uru rwandiko rwanditswe nande Uruhe? uru ruvuga ngo Buruseli kwa 12 Gicurasi 88 kuri KE ndakumenyesha ko nzagera utariki ya 25 z'ukwa gatandatu saa 4 za mu gitondo mu ndege ya Sabine. Umugambi ni wa wundi nzaza nzanye n'izindi nibinshobokera. Uzantegereze ku kibuga n'imodoka. Ugukunda Sugira Pacifique. Sindeba ari Sugira wasinye. Urabibamye n'umutima wawe. Ibyo byose sije warwanditse. Si nkubaza kare warwanditse ndakubaza warwanditse. Ubwo ni Sugira ubwo ari we wasinye. Naho ubundi ntacyo nzi ku by'urwo rwandiko. Ariko subundi izo nyuguti za KA ni zandi. Zihorere. Urugo rwanditswe nande? Uwese kandi. Urungo. Kigali kwa 20 z'ukwa gatandatu 88 kubashinzwe umutekano w'igihugu. Umuntu ukunda u Rwanda abohereje urwandiko kugira ngo musuzume neza ibyanditswe muri urwo rwandiko rwoherejwe KE. Nije ukunda u Rwanda sinivuze Gaspard. Ninde warwanditse bihe? Simuzi ubwo no sinivuze nyine. Iyo mumenya kandi bamubwiye. Nayo ubwo yavuze ko ari warwanditse. Nayo ubu nyine. Ari mu maboko y'ubucamanza. Ntibishoboka ko bidashoboka. Yababwiye se kuko ruya rwa Sugira rwanditswe nande? Yamuduhishe. Ngo yamubahishe. Kandi ari we rwanditse ahubwo. Sugira se cyangwa nayo? Nayo nyine. Ihangane madame. Ihangane madame. Sugira we yenda Niko bihe. Nawe ni mwari kumwe? Nanjye ndasegura nagabura ntaba ninzigwe twari kumwe n'uwitwa Zirikana. Nawe mwafatanyije? Niko. Ni hahandi kandi se njye gukomeza kubekera abantu b'Imana. Dore nuwo nabekeye birangaritse twafatanyije rwose. None ugiye kuvugisha ukuri? Ndavugije ukuri kw'abagabo rwose. Uremera ko ari wowe na nayo uremera ko wowe na nayo bari mu mwanditsi inzandiko zibeshyira Sugira? Nitwe twazanditse rwose ntacyo nigoragora. Nitwe. Nazirikana? Oya. Twazanditse Zirikana yasinzijwe n'inzoga uko byibuka hari. Yanamenye ibyo twakoze ntabwo yabimenye rwose. Ushobora gusinya ibyo mwakoze? Ndabisinyira. Aho sinya hano hepfo yaho nayo basinye nawe. Yasinye sibiki. Soma wumve. Bikira Mariya we. Unkomeza ariko nzamuhorera narabirahiye rwose. Nge na yuntemera kumfatanyije nabihemu twanditse inzandiko zibeshyira Sugira ko yo zimbunda rwihishwa kugira ngo bihemu abone karongora umukobwa yasabye Bikira Mariya mana zimbure ku mirimo yarateganyirijwe
ihangane Ndagira mugabo nawe. ihangane nibyo Mana y'u Rwanda, Mana y'u Rwanda. niko bimeze ihangane nitwe twabikoze njyana umukuru w'icyamanza wese nende kandi hano umuntu arasumisha imodoka nkasugira ye kera kiriho muraho yemwe twabihemo se niwe mbarimo mba Muraho. muraho yego mwicare murakoze makuru kize ntayo mwamenye yewe nyamenye ngeze ino nibwo nkiva i Nairobi mbwiwe n'amanzi ko bihemuna nayo ubu rwabo rwarangiye bandeka n'icyo abanyarwanda we cyakora imana yabituye ibyo bakoze harya ngo bagambaniye umusore wari waragusabye baramwicisha uravuga iki ko abagome bagwira ubwo se bihemu yicishije fiance wawe uza kumwemera ute uza kumwemera ute kwa kurongora uwo musore wari umwishimira aho sase ho ubugome bwa bihemu bushingiye sinigeze menya ko ari we wamugambaniye kandi we nayo bagiye bankorera ibintu by'agatangaza binyereka ko ari inshuti ze kandi ari n'inshuti zanjye kuri ndemara imyaka yose ko niva ngo ni 15 aha ubwo se yakurongo yashize igihe kingana iki uwo musore wamaze gupfa harashize imyaka 4 nari naranze kurongorwa kubera ko nari nkijira sugira wanjye cyakora na n'ubu sinahwemye kumuririra sugira se n'uwo musore niwe wamurira imyaka 4 gusa ati n'ubu ndacyamuririra ntabwo bizamuka bizamva cyane bihebuje ku buryo nari narahiriye kuzamuhorera ndamutse menye wamwicishije hanyuma ibyo bintu byari bimaze imyaka 15 yose byaje kuzimburwa n'iki byo simbizi nagiye kubona mbona procureur araje yongera gukoresha nketi yibye ayikoresha bihema arabyemera aramufata aramujyana yaramumoje ashoka byemera aho zamayere yakoresha nketi yabanje kwinjira nayo bamubeshya ko bihemu yamuvuyemo bituma nayo babyemera yinje na bihemu rero ameshya ko nayo yamuvuyemo na bihemu arabyemera bafatwa baryo mbega amayeri ya nketi cyakora niyo bitaba amayeri barya amaraso y'umuntu n'icyago koko ntajya hera byari ngombwa ko bafatwa nubwo bihishe icyo gihe cyose baje kwicwa bate ubwo bashyikirijwe ubucamanza burabaraburanije baratsindwa bakatirwa urwo gupfa bajuriye nanone baratsindwa bakatirwa urwo gupfa uko barabizi niko Subaru ko ndeba nubwo wapfakaye udashaje byakubuza gushaka nanjye nkaba ndakuze byambuza gushaka ntako twakuzuzanya ngo tubane asuko mbere yakabihemu nawe yahereye ku rupfu rwa Sugira nyemeza ko tubana none se we nturera kuje kunsaba ko tubana ari uko bihema apfuye none se nari kwiye gusaba kiriho keretse rero niba ari wowe wicishije bihemu ko yicishije Sugira sibundi mbikoze ngahorera Sugira ngo mbone uko mbana naho ibyakubabaza ni hahandi hanjye ntiwamporera ngo unzurire Sugira wanzurira Sugira cyakora we icyo yambwira cyose nacyumva naho ubundi singikeneye abashinyagurira singishaka gushakwa n'abamfakaje nikoze wakoze Sugira ari na Sugira ubwo wahitamo gushakwa nande ariko ibyo bibazo byawe by'abazuka ko ntawe nigeze mbona azuka urumva biri bitugezeho nkundiye byagiye icyo bitugezaho byihorere bikomeza kunzikurira Sugira naramubuze byararangiye bikomeza kunshinyagura ntiyigeze apfa uri muzima cyangwa urarwaye nta ndwara mu mutwe uvanye n'ayiro wa mugabo we reka mpamagare n'umuhira utaza kunsarana ndi jyenyine mbabare wihamaga ndi muzima ndakumenyesha ko Sugira atigeze apfa rega hiri n'ishyano abashinyaguzi benda bamenyera icyo ntamenyereye n'abasazi mbe kaje guha nyamuneka wihamagara sinasaze ndi muzima rwose none uri muzima se urajya mu mazimu bashaka wiki ndashaka kukwereka ko Sugira atigeze apfa kandi bifitiye ikimenyetso kidashidikanywa uretse gato uyu utajya guhamagara garuka uya nyamuneka wihamagara aya ntawe mpamagara nyihanganira no kujya muri iki cyumba gato ndaje ariko se none bagiye kumpururiza ra
ariko ntacyo hari cyandimo ndisobanura. Mbarimo mba urabona imyenda ikindi kiruta imyenda y'imikuburo ya Sugira rwose ni iki wakimbanira he nyuma y'imyaka 15 ikindi kimenyetso se kiruta imvaye nihagarariye iruhande ni iki nta kintu uziyuka cyaragasugira wamwibukiraho umubonye wamubonye uyambwira icyo wamwibukiraho nese ko yapfuye mbwira icyo wamwibukiraho uzi keretse inkovu iri mu gituza cye yicuma umujura yamuteye akiri umwana muto nta kindi ikindi n'amenyo ye ataragera gukwasi yansekeraga amenyo y'iminsi yari yahinduye ku buryo utayamumenyeraho naho inkovu yo ndareba muri iki gituza Sugira we ndacyarasugira we museni naje ngo tubane ntabwo Sugira we ndabyemeye ntugire impungenge n'iki Sugi bananjye we